Reka kwirirwa ukinisha abantu, ariko ngo urabakunda. Urabakunda gute nta n'ikintu ushobora kubamarira? Nindwara uzanjyana kwa muganga. Ya. Ariko wirirwa umbwira ndagukunda chérie, ndagukunda. Ego ko nambara ubusa, nkarya ubusa, nkarenzaho ubusa, nawe uri kumbwira ngo urankunda. Urankunda se ngo bimarire iki? Niba uzi ko nta mafaranga urimo gushaka ukuntu wayabona ngo ushyire mu mufuka wawe, ibyo kunkunda ubiretse, uzankunda ari uko wabonye amafaranga. Aho uzabasha kunyipevera. Uwo mukobwa mwiza uri gushaka gutereta se ubundi uzaba umaze iki? Ubundi ninkwemereye, ubundi ngewe wamarira iki? Wamaze iki se ubundi? Nta bushobozi ufite. Ariko abantu mwamenya ubwenge, mukamenya ko isi yahindutse. Isi yarahindutse, nta kwirirwa dutakaza umwanya. Ukeneye kuryoshya, ariko ryoshya nta ribi. Nawe mu mufuka wawe harimo, birimo biravamo. N'icyari kigezemo kirimo kiravamo. Ejo bundi uzasigara ubyicuza. Abantu bamenye gutekereza kure, bakareba kure. Iyi minsi yo gukina, ubuzima bumeze nabi, nta mikino ihari. Njyewe ubwanjye ndi kubabwira ibi ngibi, ndababwiza ukuri ko ibyo bintu nabibonye. Nta mikino ikiba muri iyi si, ibintu byose byabaye nabi. Udafite ifaranga ubwo rwose ibagirwe ibyo bintu byo gukina, bireke, reka iserere.